Ariko Papa, se dore David, nguyu muganga. David, Oui. uri muzima cyangwa wapfuye mu mutwe? Ese si umbwiye umuganga? Umuganga nagutumye umupfumu ujyewe. Komera wa Komeze mugabo. nkawe. Ntuzi wa kinyarwanda nyine uvura. Komera cyane. Potoka kure. Nose We, muri farumasi bavura umuntu amagini. Umuntu ararembye, ukazana ibirirete bitobaguye gutyo ngo umushenzi. Ubu biriya ni ibicurane yarwaye. Nyine yarwaye iki? Yarwaye iki? Kitubwire. Nyine biriya ni amashitani, ni amagini. Amashitani Ni wayabwiwe abazimu. n'iki? Niki cyakubwiye ko ari amashitani? Twe Bariya ni dukeneye abazimu umuntu, ba sekuru wa dukeneye umuntu wo wa nyina wabo kudufasha. mwisengeneza wa nyina. Dukeneye umuntu wo kudufasha ukadutekaho imitwe. Njyewe Wowe mu bizahe. Njyewe mureke mbabwize ukuri. Vuga, guma hasi. Wavuye. Wavuye. Njyewe mureke mbabwize Nyine ukuri. wavuye. Hano bafite ikihe kibazo? Reka turebe. Uretse we, reka jya wihuta, ntugahubuke. Uzi ko nubwo n'umuntu afite ikibazo. Urahubuka se? Uzi nyine yazize iki? Wenda ni imizimu cyangwa n'indi myaka yindi utazi. Wajye witonda. Ese tubigenze gute? Tumurebere se? Ntugahubuke. Nimba umuntu afite n'ikibazo, ushobora kugenda gake ariko udahubutse. Kandi mpora nkubuza. Ubu si nyine uzi yabaye iki? Ntugomba no Serivisi. kumwegera. Uri kubyumva neza? Ikibazo ni kimwe: yarozwe. Ibyo ari byose si inzoga. Ari inzoga ntabwo yaba ameze gutya. Umuntu wishwe n'inzoga se aba ameze gutya? Ahubwo kaba wenda yayinyariye cyane iki, kandi mbona uno muntu anasana neza ahubwo. Umusirimu ko atari igicuri. Igicuri kizana urufuzi. Nese wagiye kumureba? Ureba nde? Wamurebye ukareba. Murebe hehe nye? Kumukoraho? Ugenda umukorewe. Ariko David, ubundi uri umusazi cyangwa? Ariko ni ukubona umutwe wawe gusa wuzuye ushitanage. Nkabona najya arimo Uretse no nze. gusamba ahubwo. Buretse nze turebe byagenze gute. Uretse nze turebe. None se cyangwa sha ni imyuka mibi? Rega imyuka mibi irakora. Se akaba yarayikwiye, akaba ari iby'iwabo se? Imyuka mibi ishobora kuba iy'iwanyu, bashobora kuyikuroga, ituruka mu bintu byinshi. Fasha gutya, fasha gutya. Byakazi, byakazi. Reka nze, nta kibazo. None ahantu ari nta nubwo hari n'abantu. Ndumva ari kompozi. Uyu muntu ashobora kuba afite imyuka mibi. Ntitujye kuzana pasiteri? Pasiteri mu bihuru aho? Erega hari nubwo ari mu nzira, ariko reba ubu se urabona aha hepfo mu buhinge bw'abantu niwe ujya guhamagara pasiteri? Ese tuzana abaganga cyangwa ushaka kumuterura? Uretse gatoya, hari umuntu nshaka guhamagara, numve ko yampaye nka tata, yampaye nka tata. Ibi ni ikira, ibi ni ikira. Papa, tugende nimba tutari bumutabare tuvana. Dore, umva, uretse nkwereke. Genda, genda, genda uzane ambulance, genda uzane ambulance, genda urebe, nyura aho kwa muganga hirya aho. Kwa muganga. Banguka, banguka. None se uyu muntu ashobora kuba afite imyuka mibi? Ariko se Dore David, nguyu muganga. David, Oui. Uri muzima cyangwa wapfuye mu mutwe? Ese si umbwiye umuganga? Umuganga nagutumye umupfumu ujyewe. Komera wa Komeze mugabo. nkawe. Muzi wa kinyarwanda nyine uvura. Komera cyane. Putoka kure. Maze We, muri farumasi bavura umuntu amagini. umuntu ararembye, ukazana ibirireti bitobaguye gutyo ngo umushenzi. Nzanye wa kinyarwanda. Wazanye uwa kinyarwanda, jye Aba ntabwo. ngaba njyewe ndabavuraga. Uvura, genda muvura. Ndabavuraga. Urabavuraga, uvura ibiki? Uvura ibiki sha? Aba ndabavuraga. Uvura nk'abo ibiki nyine? Afite bari ikihe kibazo? Afite ikihe kibazo? Nimwe murampa amafaranga. Afite ikihe kibazo? Banza umbwire ikibazo afite. Uyu ndamukoraho Ubone ryaka. ko inyana yimbwa. Uyu ndamuvura. Uri igicucu cyangwa? Nose kambwiye ko avura amagini, arananangira. Ninde wakubwiye ko ari amagini se? Ninde wabikubwiye ko ari amagini? Usibye n'uyu nguyu dusanze hano, nawe urarwaye. Nose papa Yewe, uvuye hano nkubwiye ngo ikize? Jerega mbwiye ko Mubwiye ngo iki? mbwiye ko Dore avura rero amagini. None se niwe nari ngutumye? Wa mugabo we. Uravuze ngo ndi igiki? Uravuze ngo ndi igiki jyewe? Imyumvire yawe mibi iri gutuma nkwita. Ubundi wowe uvura iki kwanza? Ikigabo. Wowe uvura iki kwanza? Njyewe aba ngaba bari kwiteraguza utugeri. Ko mbona wagira ngo arwaye urushwima. Oya, ndabavura. Vumvura ngo vura ibiki? Cyangwa nawe nkugire guca uhita uryama hasi akanya wagendesha Ntabwo inkokora bafite we. nk'uyu. Ntabwo bagiye mfite. Njyewe ibi bintu. Ntabwo bagiye mfite. Wowe kuki uzanye ikintu kimeze Papa, gutya? njyewe ngo arambwiye ngo aravura, ntabwo arambwiye Ubundi ko ari se umurozi. muhuriye he? Muhuriye he? Ibi data. Anangiriye. Agutangiriye Data wa se Hano wabo ruguru hamwe kuri wa nyina wabo wa nyirarume Akubaza wa ngo iki? mwisengereza Akubaza wa ngo nyina wabo. Arambajije ngo ugiye. Yarabikora. Ndamubwira ati Arabindaga. Nkomeza umbwire, mbwira. Ngo njyewe ndavura. Ngo bigenze Njyewe gute? Umuhungu wawe waranze niba ari Gabanya umuhungu umunwa wawe. ariko, gabanya umunwa. Nkuze wowe kabyara, urumva? Njyewe ndi Njyewe umuvuzi. turahuye, abarambwiye ngo ngazi kuvura, ndabwira se uzi kuvura iki? Njyewe aho ngiye urahazi, ngo nabibonye ko ngo mwatewe n'amagi. Mpita menya ko abonye Niko n'umukobwa. akubwiye se? Amagini. Niko avuze. Amagini. Cyangwa yatureba, yaturungurutse, abona ibyo turimo, yigira umupfu. Ndabizi se. Uriya yatoye ibaba Uretse wa mugabo, ry'ikijwangajwanga. uretse nkubaze none ngo Yatoye ibaba ry'ikijwangajwanga, niryo ryamugize guca. Yamugize guca. Niryo riri kumuturuna hariya se. Niryo riri gutuma asaragurika kuriya, agatera amaguru. Ibaba ry'ikijwangajwanga se gute nyine yaritoraguye? Ntumbaze, ariko birimo kugaragara, ndi kubibona, ndi kubireba. Wamuvuye se? Uri umupfumu, uri umuvuzi? Njyewe ndi umuvuzi. Uvura ibiki nyine? Njyewe wumvaga Winkoraho, abantu njyewe ndi umuvuzi. Umugabo ariko wasanga avura papa. Uvura, oya, ariko se wagiye witonda? Jya witonda, ubanze wumva umuntu, niwumva koko akwemeje ko avura. None se ubu ibintu ariho avuga ngo ibaba ry'ikijwangajwanga, winkoraho, winkoraho. Ufite n'imbwa ikakurira inkoko, nikoraga mu nda nkahita nyihinduriza, ntabwo yongera na gato. Ukayihinduriza ute? Umuntu ukuri Urayihinduriza Irasa- nk'uhinduriza umwenda se? Ihitaga yasama nkakora mu kanwa. Umuntu undi Akura mideni, urumuri umuntu undi mideni nkayihinduriza. wamuhindurira? Ako kanya. Wamuhinduriza. Njyewe ndavuraga. Umva, gabanya urwenya hano, nta rwenya turimo. Nimba uri gukina comedy, nta comedy turi gukina, uri kubyumva? Ariko Ntabwo turi gukina comedy ku muntu umeze gutya. Nkugire imbata aka kanya? Ngo ngire iki? Ubone ko ibyo ndi kukubwira ari byo. Ungire imbata? Aka kanya. Wowe ngese Guhatana n'uwo ngese nyikugize. akamuvura. Njyewe nyikugize ahubwo. Mwemere mbavurire umuntu wanyu cyangwa nigendere abapfane muri kumureba, kandi namwe ibirababa nyuma yaho mubyirengere. None se undi nimba uno Kuba nageze aha byonyine. Umusazi, umuntu arwaye. Gusa papa, ko mbona bino bintu bibaye birebire, ubundi twamuteye tukiga. Aba ni abazimu. Dore uyu mukobwa uyu, aya ni Have we pu, ariko ubundi wakaka. Uyu yakandagiye urushishi ruhaka. Uretse ubundi uri mu biki? Wowe uri mu biki ko Uyu yakandagiye urushishi ruhaka. Mu kanya wavuze ngo yatoye ibaba ry'iki, ngo yatoye ibaba ry'iki? Urihararutwe. Mu kanya ngo yatoye ibaba Uramfata. ry'iki? Wavuze ngo yatoye ibaba ry'iki? Ndakubaza. Igijwangajwanga. Yatoye ibaba ry'iki ikijwanga? None ngo urushinge. Yakandagiye urushishi ruhaka. Urushishi rugarutse gute se? Wowe uri umutubuzi. Urushishi rugarutse wi. Urushishi ruhaka warubona gute? Shasha. Ese ubundi wamufashe wowe? Uragira ngo aze avaho ankubita hasi, cika umugongo uhari. Wavuye nde? Wavuye nde? Hinda, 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 hinda. Ibi ni ibi, kuramo. Honga, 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 honga. Sigarana amenyo amwe. Honga, honga, honga ibiki? Wari uri mu biki? Honga hembe ryanje. Wowe uri umujura, honga hembe. Icara hasi sha. Honga Honga hembe, wowe uje kutwiba. Icara hasi wa gisambo wowe, urugira Icara. Ariko njyewe mureke mbabwize ukuri. urugira umupfumu wapfuye. Njyewe mureke mbabwize ukuri pe. Gumaho gato. Njyewe mureke mbabwize ukuri. Ukwiye kuri. Tubwize ukuri. Vuga ukuri. Njyewe reka mbabwize ukuri. Vuga ukuri wa mujura, fata hano. Njyewe Wowe mu bizahise. Njyewe mureke mbabwize ukuri. Vuga, guma hasi. Wavuye. Wavuye. Njyewe mureke mbabwize Nyine wavuye nde? Njyewe Uraza mureke gukinira mbabwize ku muntu? Urabona dufite umwanya wo kuza gukinira ku muntu? Njyewe Nta soni, umuhungu uraza wanyu. kudutesha umutwe ngo uri Umuhungu uri gushaka araje arambwira, njyewe ariko ndavuraga. Uvura nde? Vuga uko. Vuga uko kuri Wavuye ndenye kavurwa wavuye amaso. Wavuye. Araje arambwira ngo ninze mbavurire umuntu, ndavuga nti nanjye nta nabimu ubufasha mbufite. Ubufasha Yvonne se bu Kanza. Kandi utabizi. Nyine wavuye Uyu nde? uriya kandi Umuntu urushisha uruhaka. ararwaye, twe turi gushaka ubutabazi, ukaza kudutekaho imitwe, ukadutekaho imitwe, guma hasi we, guma hasi. None se Guma ubundi hasi, guma hasi. Ubu biriya ni ibicurane Guma hasi. yarwaye. Ngo? Ubu biriya ni ibicurane yarwaye. Nyine yarwaye iki? Yarwaye iki? Kitubwire. Nyine biriya ni amashitani, ni amagini. Amashitani Ni wayabwiwe abazimu. n'iki? Niki cyakubwiye ko ari amashitani? Twe Bariya ni dukeneye abazimu umuntu ba sekuru wa dukeneye umuntu wo se, nyina wabo kudufasha. mwisengeneza wa nyina. Dukeneye umuntu wo kudufasha, ukadutekaho imitwe. Waretse twigendera cyangwa tugahamagara polisi? No se Oya, reka tubanze tumubaze, tubanze tumubaze. Njyewe Duhuye n'umuntu, dusanze umuntu ameze gutya, aho kugira ngo udufashe tumwunganire, uje kudutekaho imitwe. Nibyo nkubaza, ngo uri umupfumu, ngo uri umuvuzi, uvura ibiki? Njyewe mureke mbereke rero, mureke tumutere tumujane kwa muganga. None se kare ko cyari kose uje kare kose, kare kose? Cyane n'igisambi. Kare kose, kuki ushaka Oya, njyewe ndavuraga pe. Uvura ute? Malariya. Uvura ute n'imitwe yawe? Ubwa mbere ngo yatoye ibaba, ngo yatoye ibaba ry'iki? Urongera ngo urushishe. Ibyo bintu byose urabivangavanga, birashoboka? Rushishi, ruhaka. Wigize umupfumu, wigize umuntu wo Uvura malariya nkanda wowe? Dogiteri. Uriya tumujanye kwa muganga Nta soni. yahita akira, yahita akira. Reka tukirenze. Nta soni we. Reka tukirenze. Yahita akira. Reka tukirenze uyu mukino. Mwabagabo mwe. Papa, terura hariya. Mwabagabo Nkwereke. mwe n'abagize iki? Terura hariya Ko nje nkwereke. kubafasha, ko nje kubafasha. Terura tukirenze uriya Mwandika. mukino. Mwabagabo mwe. Murekure mwana, murekure gato, murekure mwana, kirekure nkwereke. Mwande. Umujyi bose.